iyo pasambu tukaba twarambuye twaragiraje mu nkiko mu buyobozi abayobozi batandukanye nk'abagatabazi bagiye bakizamo meya Habyarimana kizamo ndetse ari naho twagiye kubazanya ku ba president wa Republika kuri gusogo baradukumira umujepe abonye umukecuru agahinda afite namarira ari kurira atugira inama ko ejo bazaje ku Gisenyi ku Nyundo tujya ku Nyundo tugeze ku Nyundo umukecuru wakuye ku murongo ari uwa kane ubwo umukongomani yabazaga ubwene gihugu hariho n'urukubaza ikibazo cy'amata icyo gihe hari mu kwa gatanu tariki 10 umukecuru yarafashwe arafungwa avutse uburenganzira nk'umunyarwanda hanyuma umukecuru se yafunzwe azira iki byonyine ko yaragiye kubaza president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame ikibazo afite nibyo byatumye afungwa yafunzwe n'abantu byatumye afungwa kubera yuko abayobozi baramubonye kubera babonye ko agiye kwigaragariza umubyeyi wacu nyakuba president wa Republika babona ko bashobora kugira ibibazo nibo bamufatishije kuko meya Habyarimana niwe wanahamagaye n'umujepe aramufata aje aramufata baje kumufunga kuri station ya Mahoko ku Nyundo ubwo ni ukuvuga ko bwa mbere president wa Republika y'u Rwanda Paul Kagame ari Musanze mwashatse kuvuga cyangwa se kubaza baraduhiga ubwo president yanavugaga ngo ari ahantu habaye ikimundongera kuvuga ruko ikibazo gikemutse kuri busogo kuri busogo ku kigo cy'amashuri murezayi umukecuru yaravuye kuyandikisha ku mahema yari hajya haraguru ndetse guverineri Gatabazi nawe yaramubonye n'uwo arushinzwe amategeko aramubona baramubwira ngo mukarekeze Mariya wageze hano ngo nageze hano abageze nyuma twaje gutambuka abantu bakatwitambika imbere tukavutswa uburenganzira muri ubwo buryo kugezana n'ubu tugisira twarasiragiye ibintu byadushizeho twashatse n'abavuka bavuka bo duhanganye bakagenda bakabagura dore ko yose sambu yaguzwe n'umukire w'umukino igibita se rugendo yo hatari yiste akaba afite abantu yitwaza harimo Kanyamahoro umwe ni nyina wa Kazoza w'umukono ndetse niyo nama y'abakono hatari muri yo na muri ra minsi nabwo yarayirimo nawe yarayirimo baramubaje ngo mbese wari wagiye gukora iki aravuga ngo yari yagiye kurya inyama nkumva ko nk'umuntu w'umunyarwanda nk'ibyo bintu aho hantu niho twagiye dupfira ndetse ikindi gice cyaguzwe na zirimo abagabo Gerard Joseph waba ambasaderi 2004 utuye Kigali Kibagabaga murakaza neza muri Ariera Motel iyo bavuze umujyi wa Rubavu abahanga bumva Ariera Motel muri Ariera Motel niho honyine umukiriya aryama mu mahumbezi y'ikiyaga cya Kivu muri Ariera Motel ni nk'umudugudu kuko umuntu abona byose atavuye aho ari dufite amacumbi meza by'akarusho abaraye hano tubaha na breakfast mu gitondo dufite ibyo kurya byiza kotsi inkoko nziza kotsi ifi nziza tugira n'amafiriti n'inyama y'igiti byose biba ari byiza biraryoshye ni karibu ikindi kandi umukiriya waje muri niyo Ariera Motel akoresha wifi y'ubuntu uwaje muri Ariera Motel hehe n'amavunane tubafitiye na massage ababikora neza ni karibu bantu mwese muza ku mazi ntacyo muba mubonye mutageze muri niyo Ariera Motel reka tuwasuze cyane bakunzi ba Irisa TV nanone nitwa Protemba Rushimana turabashimira cyane kwa mukomeje gukora subscribe like share ndetse na comment tunashimira cyane Setora Janvier OMP ntabwo akiri OPG akuba akomeje kudufasha kugenda asesengura cases nyinshi zagiye zigaragaramo akarengane Setora Janvier mwatangira hamwibwira abadukurikiye nanone ariko amazina byo bamaze kuyamenya gusa no kubasubira basanga ari wenda gukurikira ikiganiro bwa mbere reka twongere natwe nyine tubashimire cyane kuba mwongeye kutwakira kuri mikoro za Irisa TV nk'uko bivuze rero ni njye Setora Janvier kaba rimwe na rimwe mba ni gusesengura cyangwa se kenshi maze sengura imanza cyangwa se ni imanza ni cyangwa se ibibazo by'akarengane biba biriho ku Banyarwanda hanyuma turi kumwe n'undi mugabo mugabo ndagira ngo wibwire abadukurikiye unavuge mu ncamake ikibazo gihari amazina yanjye banyita Sibomana Saidi ikibazo dufite ni ikibazo cy'akarengane aho twaje kwamburwa isambu tuyihuguzwa n'uwari konsi wa segiteri Kabwende nzabakurikiza ari yabo ku nyandiko yakoze ayitirira konse mwene nyina ndetse na konse wa Nyange Sezikeye Jacques isambu ariyo bayigabanyije ndetse bakanayitirira inama njyanama ya community agaragaza amazina aho Sezikeye Jacques yanigeze gufungwa azira gukora inyandiko mvimbano icyo gihe yari konseye ashaka no guhuguza umuvandimwe we bityo rero iyo pasambu tukaba twarambuye twaragiraje mu nkiko mu buyobozi
abayobozi batandukanye nk'abagatabazi bagiye bakizamo meya Habyarimana akizamo ndetse ari naho twagiye kubazanya ku ba perezida wa Repubulika kuri Busogo baradukumira umujepe abonye umukecuru agahinda afite n'amarira ari kurira atugira inama ko ejo bazaje ku Gisenyi ku Nyundo tujya ku Nyundo tugeze ku Nyundo umukecuru wakuye ku murongo ari uwa kane ubwo umukongomani yabazaga ubwene gihugu hariho n'urukubaza ikibazo cy'amata icyo gihe hari mu kwa gatanu tariki 10 umukecuru yarafashwe arafungwa vutswe uburenganzira nk'umunyarwanda ikibazo cyacu nuko giteye byabaye ryari rero byabaye muri 1919 ushaka kubivuze nabi 1919 cyangwa ni 2019 mu kwezi kwa gatanu tariki 10 yego hanyuma umukecuru se yafunzwe azira iki byonyine ko yaragiye kubaza perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ikibazo afite nibyo byatumye afungwa yafunzwe n'abantu byatumye afungwa kubera yuko abayobozi baramubonye kubera babonye ko agiye kwigaragariza umubyeyi wacu nyakuba perezida wa Repubulika babona ko bashobora kugira ibibazo nibo bamufatishije kuko meya Habyarimana niwe wanahamagaye n'umujepe aramufata aje aramufata baje kumufunga kuri station y'amahoko ku Nyundo ubwo ni ukuvuga ko bwa mbere perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari Musanze mwashatse kuvuga cyangwa se kubaza barabibabuze baraduhigika ubwo perezida yanavugaga ngo ari ahantu habaye kimundongera kuvuga ariko ikibazo gikemutse kuri Busogo kuri Busogo ku kigo cy'amashuri murezayi umukecuru yaravuye kuyandikisha ku mahema yari harya haraguru ndetse guverineri Gatabazi nawe yaramubonye n'uwari ushinzwe amategeko aramubona baramubwira ngo mukarekeze Mariya wageze hano ngo nageze hano abageze nyuma twaje gutambuka abantu bakatwitambika imbere tukavutswa uburenganzira muri ubwo buryo kugezana n'ubu tugisira twarasiragiye ibintu byadushizeho twashatse n'abavuka bavuka bo duhanganye bakagenda bakabagura dore ko yose sambu yaguzwe n'umukire w'umukino igibita se rugendo yo hatari yiste akaba afite abantu yitwaza harimo Kanyamahoro umwe ni nyina wa Kazoza w'umukono Kazoza w'umukono ndetse niyo nama y'abakono hatari muri yo na muri raminsi nabwo yarayirimo nawe yarayirimo baramubaje ngo mbese wari wagiye gukora iki aravuga ngo yari yagiye kurya inyama nkumva ko nk'umuntu w'umunyarwanda nk'ibyo bintu aho hantu niho twagiye dupfira ndetse ikindi gice cyaguzwe na zirimo abagabo Gerard Joseph wabaye ambasaderi 2004 utuye i Kigali Kibagabaga hanyuma ndetse nigeze no kunyoherekeza umukecuru tugiye mu rukiko nasanzemo umugabo bita Ndisanze kuko bari bagiye muri kabare barihara amakuru turi yamenya ko hano rubafashaga bigatuma dutsindwa baramfata baramfunga mvutswa nk'uburenganzira nk'umunyarwanda kubwo ko ntakagombye guherekeza umukecuru wanjye kuko na n'ubu mpaga zangaha nshobora kuba navutswa uburenganzira ariko ndizera Imana y'u Rwanda yo kubwo ko mu Rwanda dufite umutekano ndumva nta kibazo mfite nta nubwo mfite bwo kuvuga kuko ibyo mvuga ni iby'ukuri na n'ubu niteguye kuvuga rwose hanyuma wenda kugira ngo duhe umwanya Setora Jambye nk'umusesenguzi wacu ngira ngo narabahuje kugira ngo abanze yumve uko icyo kibazo kimeze ariko ndabanza kukubaza nibura n'ubuhe buyobozi wegereye hanyuma ahubwo iyo sambu kugira ngo itangwe nyirayo uwo mukandekezi Mariya yayivuye mwata byari byagenze bite nabwo nabanza tubwire uburyo yavuye muri iyo sambu ni ukuvuga ngo mu 1996 yego hani iwacu hari iwacu ku Birunga mu Kinigi ndi Musanze ngaha mu mujyi wa Musanze hari iwacu ku Birunga ku Kinigi umukinigi umukecuru atuye mu muri metero nka 300 uva ku Birunga habaye umutekano muke w'abakengezi yego habaye umutekano muke w'abakengezi leta y'ubumwe bw'abanyarwanda n'ingabo zacyo z'igihugu arizo inkotanye zagerageje kugira ngo ziturindire umutekano zifata abaturage bari batuye aho ngaho zibajyana kuri hara kuri wahoze ariko mine Kinigi ubu ni umurenge wa Kinigi nuko kagari ka Nyoni nimo bahabwa ibibanza yego kuko natwe twari tumaze guhabwa iki nuko natwe twahawe ikibanza nyuma noneho mu gihe duhawe ikibanza umutekano turatura umutekano ugarutse dushatse gusubira mu isambu yacu niho konsenza twashanze konsenza bakurikiza yaje yerekana iyo nyandiko nk'umuntu wari konsiye aravuga ngo iyo sambu yacu yarayihawe ngo kuko twahawe ikibanza ngo twasabwe kuguranirwa ibyo wabireba ugasanga ari ikinyoma cyambaye ubusa kuko nta hantu twigeze dusaba kuguranirwa iyo nyandiko no mu rukiko nta niyo banashingiyeho kuko iriho kashi ya komine n'amazina ya komine n'amazina y'injyanama ya komine atagaragaza amazina n'inyandiko iriho amazina n'amanjyama ya komine itagaragaza amazina Setora Janvier ngira ngo wafashe umwanya muremure wo kwiga cyangwa se kuganira n'uyu muturage ibintu yavuze ubundi hari ubwo avuga ibintu
umuntu ari ibintu umuntu abadasobanukiwe urumva ko bavuye bakuwe mu gace cyangwa se zone yari irimo abacengezi yego bavuga bati mwe muve hano muri zone nimbi tubajyane mu nkambi ubwo si nkambi eh hari ni nkambi noneho uretse mwewe abandi basubiye mu masambu yabo barahari rwose barahari twa umutekano warabonetse inkambi bo bayivamo basubira aho bari bari yego mwebwe musubiyeyo babi mu butaka bwanyu bas arabo twa turi kumwe twa duturanye we basubiye mu basubiye mu masambu yabo nubu barimo barayahingana nubu bayarimo ndetse na bya bibanza bahawe barabitunze nkano kuri paruwasi ya ka hano paruwasi kambanga yimukiye mu ruhanga bahafite ibanza hari imirima ya derine ndetse hano nuna waramanuka nana hejuru ya commune nabwo bahafite baratuye abaturage ndetse hari no nabari batuye muri Nyarugina bahise banahatura kubera yuko bari mu kwarita nabo baratuye nta kibazo bafite ubugiye kuvuga ngo aho mwari muri mu nkambi ntabwo mukiyafite mu nkambi mu nkambi aho twari turi ntabwo tukiyafite nuko ngo butaka ubwo butaka bwanyu bufite busunga niki ubutaka bwacu bungana na hegitari 3 isamu mukecuru yarafite ingana na hegitari 3 none ubu muri he ubu ngubu muzehe atujwe na mwene nyina kubera yuko aho mukecuru yarafite aho bari bamuhaye kubera yuko yanze guhari ishema agerageza gukurikirana ibye yarahifashishije ashaka kugira ngo reko yabone isambu yari gushaka bavuka ibintu nk'ibyo ngibyo Se turajambye ngira ngo uri kubyumva neza wenda rikara. Niho ndabyumva ndi kubyumva gake ariko nanone hano mfite n'inyandiko yakozwe na komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya Diocese Gatolika ya Ruhengeri. Yego. Muwe mwaka? Mu mwaka w'2022 ngira ngo nibwo banditse ibaruwa. Ejo bundi. Hano bandikiraga rero komisiyo bandikira komisiyo y'uburenganzira bwa muntu. Yego. Iyi komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya Diocese Gatolika ari ibiri suzuma none igacukumbura ikendeye kubimenyetso ikagaragaza akarengane kaba karimo yego karengane kaboneka iyi komisiyo ifite ububasha yandikira inzego nk'inkiko nk'uko bandike ni komisiyo y'uburenganzira bwa muntu kugira ngo barenganurwe wenda turaza gusoma ducishe mu amaso turaza kureba icyo iyi komisiyo yagezeho n'icyo yabonye hanyuma no kwandikira komisiyo turebe icyo yasabaga komisiyo yego ariko nkurikije uko abivuga niba abantu barakuye muri zone y'umutekano muke bakajyanwa ahantu mu nkambi yego kandi sinaho wabaye inkambi gusa no muri Nyamutera habaye inkambi na Gatonde ndavuga ibyahoze ari komine kera muri icyo gihe nyine kuko njyewe nabaga muri komine ndusu ndi umugenza cyangwa muri komine ndusu naho habaga inkambi mu rwego rw'umutekano kugira ngo ingabo z'igihugu zibona uko zivangura abacengezi n'abaturage bazima bafasha abaturage bose icyo gihe babajyana mu nkambi yego kugira ngo umusaza Rucagu niwe wari prefecture ya Ruhengeri none ahantu hari umutekano muke hose muri izo komine zahozemo umutekano muke ni ukuvuga za Mukingo iyo ngiyo za Kinigi Gatonde Nyamutera Cyabingo za Ndusu na za Nyarutovu izo komine zose zarimo umutekano mukeya za habayemo inkambi zo gucungiramo abaturage bazima kugira ngo bitandukanye n'abacengezi yego ariko intambara irangiye n'umutekano ugarutse babaturage basubijwe iwabo yego wese ya nkambi babagamo nubundi ubwo ni nk'imirimo y'abaturage babaga bafashe ku gasozi banyiriyo mirimo barongera bayisubiramo yego abandi basubira mu masambu yabo bivuze ngo niko bigomba kuba byaragenze no mu Kinigi yego niba abandi nkuko bivuze barasubiye mu masambu yabo mukandekeze Maria ntasubiriwe cyaba ari ikibazo urumva ngo mukandekeze Maria yashatse gusubira mu isambu ye ngo konse ngo arasanga ngo konse oya ngo yarayihawe ese ni konse wayihawe cyangwa niwe wayitangaga ni konse wayihaye mu buryo bw'uburara ayitirira mwene nyina bita Lazaro nuko ko konse yewe ubasha yarahabwa n'itegeko yafashe isambu yawe yanyarayibanyaga ayihereza murumuna we ayitirira mwene nyina iyo nyandiko yakozwe mu buryo uyisomye wasanga yarakozwe mu buryo bw'iyo bya urayifite se iyo nyandiko ndayifite kuko ndayifite uyifite hano ahangaha ntayo nayo ntayo ntacyo urayifite wayanditse ninde yanditswe na konsiye inasozwa na konsiye konsiye witwa nde nzabakurikiza ari yabo aho yahaye yanditswe mu buhe buryo yanditswe ngo njiye konse wasagiteri kabwende unabirebyo no muri abarwaya ya paruwasi araho wabibona ubwo umusesenguzi yabikoze warushinzwe ubutabera n'amahoro muri diyoseze yarabisomye abishyira muri ibarwa yanditswe ngo njiye konse wasagiteri kabwende nzabakurikiza ari yabo ngo nshingiye
kunama yabaye ya komini Kinigi ngo ndemeza ko uyu muturage mukandekezi ngo yasabwe kuguranirwa ngo none ngo kubwuko ariho abantu batagira aho guhinga batishoboye ngo nkabambaha ngo nkabambahaye iyi sambu arakomeza avuga ngo bimenye ngo nyihaye yita Yezu Lazaro ubwo ni mwene nyina ayongera ayitirira mugenzi wese zikeye jake ari konseye wa Nyange nawe wigeze gufungwa zira gukora inyandiko mpimbano ari konseye ari naho yigeze gufatwa yigize presbuter ari gusuresha abaturage mu gitesanye nabwo kubwa kontabure wari kazoza uyu na nubundi umwumva wafashwe mu iranama y'abako wari uri mu nama y'abakono urukumva ako gatsiko abo bantu nyine bari bafite itsinda bari bafite itsinda ariko ari naho mwene nyina wa kazoza kanyamahoro yafatishe mukecuru kuko niwe wahamagaye bameya na makuru mfite nahawe nabantu bari bari kumwe nabo batisha bari kugutanga muramenye ntimujeyo ndababwira ntabwo ndareka kujyo kuko mu Rwanda nizeye umutekano ntabwo turareka kujyo gutakira umubyeyi koko byana araba umukecuru arafatwa arafungwa ibyo mwambwiye birabaye none se abo bakoraga inama cyangwa se bakugambaniraga cyangwa ako gatsiko uvuze urakeka kari kagizwe nabo ako gatsiko hatari n'inshuti ya kanyamahoro ya naramugabi yakimara gufatisha mukecuru yego kugitaramo cyari cyanabaye wabo aribwo kazoza yari yaje mu kugusura se aha atangira inka kubwuko kubwa ibyishimo yarafite twavukije uburenganzira kuko hatari yanaravuze ngo azakora uko ashoboye ngo n'imodoka azayigurisha ngo ariko yose amundi tuzayibona hanyuma se kazoza huriye hehe noneho nimwe kazoza karengane kazoza kumuvuga naho ngaragaza aho uwo mugabo sezikeye kugira ngo abanyarwanda ndetse na president wa Repubulika bashe yabone iyi nkuru yumve ko ibyo mvuga ari ukuri kazoza yari ko ntaburi cyo gihe aho sezikeje yake yafashwe yibye kashi ya commune na nubundi ari gusoresha mu gitesanye na makurazwe nyuma yaho aza no gukora inyandiko ayitirira inama njyanama ya komine ashaka kwambura umuvandimwe izo nyandiko nizo manza zamufunze kope twazigiye kuzishaka hano mu rukiko rukuru baraziduha nazo turazifite zigaragaza ko ari umuntu w'umunyamanyanga uburyo byumvikana Osezike yari konseye wa Kinigi sibyo konseye wa Kinigi yari Osezike yari nzabakurikiza noneho nzabakurikiza afata ya sambu ya mukandekezi Maria ayiha uwari konseye wa Nyange witwa Sezikeje Jacques ayiha n'undi witwa nde mwene nyina ayiha n'undi mugabo mwene nyina wanzabakurikiza witwa Lazaro yitwaje ngo nabakene ngo ntibishoboye none se umutungo w'umuntu umwe urawumwaka ukawuha abandi reka ibyo ndabyumva ntacyo ukimara kubona ko mwarenganye witabaje izihe inzego zagufashije iki twitabaje uwari meya ntirenganya tumugejeje w'ikibazo yari burugumestre niko icyo giye twavuga muri mwasimbutse inzego sinwageze kuri meya nta gitifu akagayi nta gitifu umurenge mwese mujya kuri meya tu twagize twagiye kuri meya niko umukecuru twagaye ni burugumestre icyo giye wari yobye commune Kinigi ndetse aratubwira ati aho umuntu ateretse igisabo nta hateri buye yego niko yatubwiye niyo yababwiye ntirenganye aracyari ntirenganye aracyahari ukoresheje ijisho ry'abakuru ubwo yashaka kubabwira iki yashatse kuvuga ngo uteretse igisabo ni wateri yashatse kutwereka ko twambuwe n'abantu bakomeye ko nawe ubwo atabavugiramo kuko iyo sambu yari yaragurishijwe ambasaderi nde zirimo abagabo Jirari Joseph wabaye ambasaderi 2004 hanyuma rero bakikubwira ngo aho uteretse igisabo ntabwo ateriwe wayisurekera iyo umukecuru akomeje kugenda acuragira mu nzego zitandukanye ariko noneho kubw'uko yambuwe n'abantu bakomeye ntiduhabwe ijambo izo nzego zikomeye nibura tubwire nk'inzego nk'eshatu kuko iba ngo yagiye asiragira nibura ubwo mwagiye ahantu harenze 10 nibura tubwire ahantu hatatu yarasiragiye aje wakimara kuva hari komine yagiye ku ntara bategeka cyo gihe hari gatabazi oya ntabwo bagatabazi bari baje bari hari rucyaha kuri prefegitire hari ngo barucyagu Barucyagu arakibabwira barucyagu baravuga bati nimukurikirana ikibazo cya mukecuru na baruje bakijamo baruje bakigiyemo kubw'uko iyo sambu yaguzwe na mwene wabo wa baruje yari igitifu umurenge ubwo ntirenganya yari amaze kuzakuhava ubwo nyuma noneho baruje nabwo bananga kugikemura kuko ziri mwabagabo nani mwene wabo rega icyene wabo ni ikintu usanga kugira ngo wambuke ku muntu ari mwene wabo kugukemura ikibazo ni ikintu kigoye kandi bitakagombye kubaho baganye inkiko bamaze kugana inkiko ku bwa gatabazi
kubwa gatabazi agezemo bagezemo inkiko inkiko ziraturenganya ziraturengano twumvise mukanya bavuga twashaka kugira ngo twumve neza ibyo bagiye bakora kugira ngo tubaje kubona uburyo tubisesengura wigeze kuvugamo gatabazi Jean Marie Vianney wari guverineri ndetse unavuga n'uwitwa Habyarimana Jean Damascene wari meya wa Musanze hera uwo cyabanje kugiraho ninde yafashe uwe mwanzuro no kuvuga ngo twebwe nk'abatwebwe twaricaye kuko uyu munsi twicaranye turi kumwe tukimara kubona uko mugenda mukora inkuru tukabatakira akababaro kacu twaricaye dutegura inyandiko umukecuru kuko yagendaga nta nyandiko afite akoresha akanwa gusa nyuma none twandikira inzego za leta zitandukanye tugaragaza akababaro kacu mu by'amahirwe wari ministeri kaboneka niwe wabonye barwa ayisomye arayisesengura tugiye kumva twumva baraduhamagaye ngo meya Habyarimana ngo azaza mu kibazo cyacu yego ngo yoherejwe na ministeri kaboneka yego amaze kuza ati nzaza mu nteko y'abaturage meya yaje mu nteko y'abaturage yaje gukemura ikibazo cyacu ndetse n'icya basangwa butaka bari bafite na n'ubundi aho ngaho ndetse n'abari barambuwe amafaranga mu itsinda rya mituweli batuyaho batuye mu murenge wa Kinigi muri Cyanduru nyuma noneho akijemo ati naje kumva ikibazo cya Mukandekezi Marie umubyeyi aragisobanura amaze kugisobanura meya Habyarimana baza Sezikeye kuko ni Sezikeye yari aho ngaho aramubaza ati tubwire impamvu wafashe isambu y'umuturage wari konsiye wari ukennye ku buryo ari weho bahaye iyi sambu ati njewe ndumva yuko wakagombye kuva muri iyi sambu umuturage akabona isambu ye byavugaga na Habyarimana meye ubwo nyuma noneho akimara kumubwira gucyo arangira avuga ati n'abaturage mu ndeko ku murenge wa Kinigi n'inama njyanama y'umurenge ihari ibyo mvuga ni ibyabaye n'ubu mugiye kubaza injyanama njyanama kuko ayo makuru mwayabona ubwo barangije mera avuga ati icyo ngusabye nuko wava muri isambu y'umuturage uyu muturage agasubira mu isambu ye akareka kuba impunzi mu gihugu kandi atakagombye kuba impunzi ati mugende muzaze mucuragire muzaze ku karere nzaba uburenganzira bwo kugira ngo musubire mu isambu yanyu ndetse abaza n'abaturage banarabisinya n'abaturage batanga inyunganizi twari naho twabagaragarije muri kopi ya diyoseze tugaragaza ukuntu twarenganye basobanura ukuntu mu Kinigi byari biteye by'intambara y'abacengezi nuko twaniwe n'umutekano babaza Sezikeye bati kuko ari konse wari ukennye ku buryo waje gufata isambu y'umuturage mwari abakene bataba abantu bari bisambu banarabivuga ubwo nyuma meya nibwo yafashe umwanzuro turacyuragira ku karere kadata ntibagira igisubizo baduha bigeze nyuma turahamagara ubwo kaboneka yari amaze kuhava ubwo nakaboneka barahavuye amaze kuhava tugiye kubona na gatabazi araza nibwo na twagiye kumva gatabazi nawe aratuhamagara ati twacyuragiye ku ntara naho tubabwira akarengane dukubitanye nacyo kuko meya yari yanze gukemura ikibazo gatabazi tugiye kumva gatabazi ati nzakizamo mu ndeko y'abaturage mu kagari ka Nyonirima araza gatabazi aravuga ati nje aribwo mukecuru anamaze kuvutswa uburenganzira yafashwe yafunzwe ati naje kumva ikibazo cy'umuturage bita Ndirame ya Royizi n'umudamu we Mukandekezi bavukijwe uburenganzira bazira kugeza ikibazo kuri perezida wa Repubulika ndetse bakitwa umusazi ikibazo baratura ati nahaguruka ngezeho ikibazo mukecuru arahaguruka ikibazo akimugezaho arakimubwira arangije nabwo abaza ubukonse wari wa Nyange ati kawe ko wari konse na mugenzi wawe nubwo yapfuye mwari abakene ku buryo mwafata isambu y'umuturage ndetse yaramubwiye ati ibyo mwakoraga hano mu Kinigi ku bwa Kazoza turabizi ati turabizi ati ngo ni ari ndo bivuga ari gatabazi ati icyo gihe nari yari muri iri wabo muri Burera ni Burera avuka ati nakoraga muri komine ati nanjye amanyanga gabaga ino ndagaza ati ikibazo cyanyu turagira ati ibi byo naje kureba ati ndabitanga mu raporo muri ministeri ati no muri presidence ati ndabitanga ati umukecuru arenganurwa ati kuko nta handi atageze bishingiye no kumva pro yabonaga ubwo nuko ubwo mwari mwaravuye mu nkiko ubwo ntutwe twakagiye mu nkiko aha ubwo mwinjiye mu nkiko rwo kuko umva na gatabazi yavuye mu nshingano ze nka guverineri ikibazo kidakemutse mugana inkiko tugana inkiko urukiko mwareyemo n'uruhe byagenze bi twagiye mu rukiko rwibanze mu rukiko rukuru kuko araho bari bagaragaje urukiko rukuru cyangwa urukiko rwisumbuye ni urukiko urukurikira rwibanze urukiko rwisumbuye rwahe rwamusanze ubwo gatabazi akatabaza yari yatubwiye ati muzaze nawe tugezeyo hari inyandiko bamweretse baravuga ngo abo bagabo ngo bige kubera yuko bigeze kuyirwanira bari kuyiburana muri icyo gihe nabo bagezeho barashwana barashwana nuva uwo ntuza uwo konseye
sibyo konsewa kinigi uwari konsewanyange wa kinigi nuwanyange ari nagandi mashumi bafatanyije ko bari bafitanye amanyanga yabo bakoraga bageze aho bashkwana baje kuburana mu nkiko bavuga ko bagiye kuburana mu nkiko kuko ushingiye no kwizo copy wayitubibona bageze nyuma baravuga ngo umusaza ngo yagiye gutanga ubuhamya mu rukiko yego nyuma noneho yugatabazi tumubaje aravuga ati zo mapuro nizo nabonye ati mbona ntake muri kibazo cyanyu ati none mugiye no mujye mu rukiko ati rukiko nirwo ruzabarengana turagenda tujya mu rukiko tugeze mu rukiko ubwo turaburana tumaze kuburana bageze nyuma baravuga ngo ikirego cyacu nta shingiro gifite ndetse tucibwa n'amandi ibintu byacu biraguri turagurisha n'utwo twari dufite turariha turajurira ubwo tariho twagiye mwagiye mu rukiko mbere yo kujya muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro eh ni mbere ni mbere ubwo komisiyo y'ubutabera n'amahoro twagiye mu nyuma ubwo nyuma noneho turaburana mu rukiko rukuru bati nta kirego cyanyu ndicyakiriwe bati kuko urukiko rukuru cyangwa urukiko rwisumbuye urukiko rwisumbuye batubwira ko ikirego cyacu kitakiriwe bakimara kutubwira ko ikirego cyacu kitakiriwe ngo kibatwarire igihe urukiko rwa Muhoza urukiko rwa Muhoza turujamo yego tugiye turugiyemo ikirego baracyakira bashakiriye umucamanza bita Ciza Beata Imani zamu umugisha turamushima niwe wabwiye abo bantu turi kuburana mu nama ntegura rubanza arababwira ati mwa bantu aba bantu izinziti zimuzana kumuhora muzizana imuzizana kutubona no hari abamuvuye mwarazizanye niwe nana akaba arizo mukomeje kwitwaza inziti zibatangaga ni iyi bavugaga ko iyo sambu tutakagombye kuyihabwa ngo ntabwo ari iyacu kuziyo ni inziti ze cyangwa ahubwo ni ikibazo cyari gishingiye kugira ngo ruburanishwe arababwira ati njewe ati nsanze ati ndi gusanga aba bantu bagomba urubanza rwabo rugomba kwakirwa ubwo urubanza nibwo barwakiriye bararuca bamaze kuruca barugiye mu mizi bagiye mu mizi na n'ubundi ariho bifashije ndisanze kuko ni amakuru twahawe ndisanze bamaze kumwifashisha ko twagiye kuburana tuzi ko twanatsinzwe kuko bari haze ngo dufite ndisanze ngo ndetse na zirimo abagabo jira tumufite i Kigali ngo ntabwo ahantu ngo tuzasimbuka tugiye gusomerwa dusanga twanatsinzwe ntabwo mwajuriye twarajuriye mu rukiko rwisumbuye naho mu rukiko rwisumbuye ariho hahandi twavuye gusomerwa tuvuye gusomerwa ndisanze sinzi ukuntu aganiye n'umuntu ukoraho ku rukiko ariko umuntu bita ndisanze ninde ndi koko ko ariwe watuzonze mu ruru rubanza aje aba arabimubwiye abimubwiye ku munsi wo gusomerwa ngo abwira wa muntu ati uzamunyere ku munsi wo gusomerwa tuvuye gusomerwa ndisanze arangira aravuga ngo harya ngo shango niwe uvugaga ngo mfashaga ngo bazi ngo basezikeye kinde bivugaga ndi kuko nabo nibo babyivugiraga muri kabare yafungiye mu biro hano bakirira abazanye ibirego ku muryango namaze misaha ndetse hamagara na procureur araza procureur aravuga ati uyu muntu turi kubona tutamufunga kuko ibyo avuga mwese ndisanze yarakuzi yaragufungiye iki ngo nuko mberekezaga mu kecuru ngo nuno akagombye guherekeza amabuko ubwo riga nuko mu byamahirwe mbona barandikuye bandikuye ndatahanje mu rugo kugeza ubu ngubu noneho wenda kugeza ubu none ikibazo gihagaze gite kugeza ubu ngubu ikibazo twandikiye umuvunyi nibwo twandikiye umuvunyi bitewe nuko iyi komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diyoseze ya Ruhengeri yari yandikiye kiremwa muntu tubonye ibintu urubanza komisiyo yari yandikiye komisiyo y'ikiremwa muntu komisiyo y'ikiremwa muntu diyoseze ya Ruhengeri yandikiye kiremwa muntu komisiyo yandikiye komisiyo y'ikiremwa muntu ya ishinzwe ikiremwa muntu imaze kuyandikira inabagaragariza iti turabasaba mu bubasha mufite ko mwakwihutira gukemura mwadusubiza kuri ibarwa uburyo mwakiki kibazo cy'umubyeyi komisiyo y'ikiremwa muntu itinda gusubiza itinze gusubiza turagenda ubwo urubanza rubarubaye itegeko turagenda tuba twifashe iminsi yararenze yo kujurira ariko komisiyo y'ubutabera kubera yabonye yari ishatse gufasha mukecuru abapadiri nibo babonye bakoze ibyo mukecuru twumva ko ari yunzira bacamo ntabwo twari kuko twari tubonye umuterankunga twumva ko nta kibazo dufite ubwo yandikikiremwa muntu urubanza ruba rubaye itegeko reka wenda ducisha amaso muri iyi baruwa ya komisiyo y'ubutabera n'amahoro yego wenda turaza gukuramo igitekerezo hanyuma tubone uko twabyibazaho nk'iminota mikeya hanyuma tubone uburyo dusesengura yego iyi baruwa rero ya komisiyo y'ubutabera n'amahoro yanditswe ku itariki ya 12 y'ukwezi kwa 12 umwaka w'2022 yego iragira iti nyakubaha umuyobozi mukuru wa komisiyo y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda impamvu ikibazo cyandiramiye Aloyizi n'umugore we Mukandekezi Maria
bo mu murenge wa Kinigi akagari ka Nyonirima umudugudu wa Kansoro yakoba umuyobozi mukuru komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diocese katolika ya Ruhengeri ifite mu nshingano zayo kurengera no guharanira iyubahirizwa ry'uburenganzira n'agaciro cy'ikiremwa muntu ibandikiye ibagezaho ikibazo cy'umuryango wandiramiye Aloyizi n'umugore we Mukandekezi Maria bwo mu karere ka Musanze umurenge wa Kinigi kagari ka Nyonirima umudugudu wa Kansoro uyu muryango watugejejeho ku wa gatatu tariki ya 7 z'ukwa 12/2022 mu byukuri nyakubaho muyobozi uyu muryango wagejeje ikibazo cyawo mu nzego zitandukanye z'ubuyobozi bw'ibanze kugera ku rwego rw'intara y'Amajyaruguru mu kwezi kugushingo umwaka wa 2018 meya wa Musanze yagiye muri iki kibazo mu nama yagiranye n'abaturage ku murenge wa Kinigi mu kwezi kwa kabiri 2019 guverineri w'intara y'Amajyaruguru nawe yagiye muri iki kibazo mu nteko y'abaturage yabereye ku kagari ka Nyonirima ariko hejuru y'ubuhamya bwatanzwe n'abaturage muri izi nama zose ntacyahindutse urumva hejuru y'ubuhamya bwagiye butangwa n'abaturage muri izi nama ntacyahindutse ndetse byabaye ngombwa ko uyu muryango witabaza inkiko ariko ubutabera bizeraga ntibabubona ubutabera bagiraga bate bizera ntibabubona tumaze kuganira no gusuzuma impapuro bafite dusanze ari ngombwa kubagezaho iki kibazo kubera urwego rwanyu rubifite mu nshingano kandi rubifitiye ububasha ikindi kandi tubatabaje byihutirwa kubera ko uyu muryango watsinzwe mu rubanza rwabo mu rukiko rwisumbuye TGI rwa Musanze kuko rwasomwe ku itariki ya 29/11/2022 tukaba dufite ubwoba ko igihe cyagenwe kirangiye nta gikozwe urubanza rwabitegeko yego urumva iyi komisiyo yanditse mbere yuko urubanza rubitegeko iyi komisiyo bandikiye uburenganzira bwa muntu ntiyagira iki bikoraho urukubyumva yego none mu gusoza ibaruye iragira iti mu gihe tugitegereje agaciro muzaha iki kibazo na gaciro bazaha iki icyo kibazo tubifurije nyakubaha muyobozi mukuru wa komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda amahoro y'Imana n'ubutabera ni buganze akaba ari padiri wa diocese ni padiri Narcisse Ngirimana wa diocese katolika ya Ruhengeri perezida wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diocese ya Ruhengeri ni ibintu birebire ariko kugira ngo wenda tuze kugira uburyo tubivugaho gatoya reka dusome umwanzuro mu ibaruwa ni ibaruwa ndende ariko turareba icyifuzo cya komisiyo yego y'ubutabera n'amahoro ati icyifuzo komisiyo y'ubutabera n'amahoro ya diocese ya Ruhengeri ishyikirije komisiyo y'igihugu y'uburenganzira bwa muntu mu Rwanda iki kibazo kugira ngo ikurikije ububasha ihabwa n'amategeko n'inshingano zayo yinjire muri iki kibazo niyibonera koko uyu muturage ndiramiye Aloyizi n'umugore we Mukandekezi Maria barengana ibarenganure yego ati bikoreye Musanze ku ya 19/2022 ni padiri Narcisse Ngirimana perezida wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro wa diocese ya Ruhengeri hano iyi baruwa yanditswe muri kiriya gihe nta gisubizo bigeze bayiha komisiyo yarabiretse niba byarageze simbiza ariko urabona ko bari bategereje igisubizo kugira ngo noneho uyu abone kugana inkiko noneho mu gihe bagitegereje ko basubizwa cyagiye cy'ubujurire kirarenga dore y'ubujurire arenga urukubyumva yego kandi iyo urubanza bimaze kubitegeko biba byabaye itegeko nyine iyo utajuriye muri amisi wemereye kujurira bivuze ngo rero byabaye itegeko ahubwo yarenganurwa gute hanyuma rero nyuma yuko nyine urubanza rubaye itegeko ubu ngubu uyu munsi none turashaka tubwire bihagaze bite nyuma yuko urubanza rubaye itegeko kubera yuko twarekiye umuvunyi akavuga ngo ntabigiyemo ngo kuvuga twanditse dukererewe ngo kuvuga ko tutanikiye perezida w'urukiko twanikiye perezida w'urukiko rwa Musanze nawe aza kutubwira yuko atabashije kugisuzuma ku mpamvu z'akarengane ngo kuko urubanza rwabaye itegeko ubwo twaragiye turi iki twari twebwe twicaye mu rugo ariko ntabwo twicaye icyo twari turi kwifuzaga kubera ko dufite umubyeyi wumva umubyeyi wacu perezida wa Paul Kagame
azakababaro k'abanyarwanda kandi aziburyo n'abantu barengana niho twari turi gutatwifuza ko mwatugereza w'ikibazo akagisuzuma kuko sitwe yaba arenganuye kuko n'abanyarwanda benshi yitangiye kaho bahagurutse bagatabara abanyarwanda taruko hatari buyobozi cyangwa se uko hatari inkiko ahubwo mu bubasha Imana yamuhaye natwe twifuza ko twaba twamugezaho umubabaro rwacu kwa kagahinda twatewe n'aba bantu bakatwambura isambu ubutwa turi impunzi mu gihugu ndetse n'ikibabaje ejo muri twagiye gutakambira ku ntara baratucyubara tubwira ngo mbese impundi twabahaye inzu hano ku ntara y'amajyaruguru hano wahangaha hari imbere y'ibiro by'akarere ka Musanze iryo jambo ryarambabaje aho twabazaga isambu ingana na hegitari 3 twaje gutakamba tubugaragariza akabaro ni nuko akarengane duhuye nako bakatubwira ngo mbese ntitwabahaye inzu ndetse na gatabazo ubwo yaravuze ati nje naharaniye kugira ngo mubone ibyanyu byarananiye ahubwo icyo na ikintu mbashiye kubona nuko mbonye ku buryo babaha inzu ariko none je umunyamategeko muzima w'intara y'amajyaruguru papa wariwe mama Marikidogo yaraducuriye ngo mbese ngo ntitwahawe inzu turamubwira ngo kuduha inzu no inzu tutagira icyo turiramo no kuduhisamba ingana yacu na hegitari 3 tukagenda tugashingamo ihema bitwaye iki tutubwira ukumva igiku yari iki umva birambabaza aneriyo mpamvu na wenda dushingiye ku kubijyanye n'amategeko habayemo ikibazo habamo ikibazo kuko iyo urubanza rubaye itegeko ruba rwabaye itegeko nyine yego keretse hari urukiko rw'ikirenga arirwo rubisabwe n'urwego rw'umuvunyi bagasaba urwego rw'umuvunyi bati urwo rubanza nubwo rwabaye itegeko ariko twaza urukiko rw'ikirenga ko rwasubirishwamo bara abantu bakaburana bagaragaza ibimenyetso ukunda ari mukwabo yego n'ababurana bakagaragaza uburyo ari mukwabo njye nimbwo buryo bubona bwo kubisesengura ariko nanone tugashingira kuri iyi raporo cyangwa se iyi raporo ya komisiyo y'ubutabera n'amahoro ngo muri iki gika ngiye gusoma harimo ukuri harimo ukuri nkurikije uko byanizemo nuko ari byinshi byose sinabisoma ariko hano iki gika kiranditse ngo nanone uru rubanza rwashingirwaho kubera uru rubanza rwabaye itegeko yego rwashingirwaho kubera icukumbura ryakozwe n'uru rukiko rukuru mu rubanza twavuze muri rusange muri rusanze yarwo isoza kandi urubanza rwabaye itegeko kuko ababuranyemo bose barwemeye hakaba hashize imyaka 13 muri iyo rusanze urukiko rwavuze ko rusanze barabivuga kuko kugira ngo agire ububasha bwo kubarega ari uko abafite ikimenyetso kigaragaza ko iyo sambu yabaye iya komine Kinigi kuko aba bantu baseze ikengo bayihawe na konse wa Kabwende avuga ko ari ubutaka bwa komine yego siko bimeze yego ngo ni ubutaka bwa komine none muri rusanze ngo bakaba barayitanze bavuga ko ari ubutaka bwa komine bakavuga ngo bagomba kugaragaza uburyo bwari ubwa komine ntabwo rwo byagaragajwe yego numva basabaga ko rwasubiye ngo byasubirwamo kuko ibimenyetso birimo hano ntabwo bigaragaza uburyo isambu yari ya komine none ikabimaze kuguranira nyirayo ndiramiye ikamuha indi sambu iyo sambu niba yarahawe ndiramiye ntabwo mbizi uyaraza kubivuga none ibi nabyo bikagaragazwa niba hari ingurane bamuhaye hari indi ngurane bahaye ndiramiye nta ngurane aho bita ingurane naho yari yahawe ikibanza ubu yarahatswe ntabwo yigeze ahako none se ubwo ni mukwandetse mukwandiramiye mukwandiramiye kuko yahawe ni nkuko nabandi urebye muri iyo nyandiko twanagaragaye aho ngaho akimara kubibona yaratubwiye ati mwangaragariza abandi baturage bavanywe mu byabo n'intambara y'abacengezi mukatugaragariza ako bahawe ibibanza araho ngaho urebye muri zo mpapuro araho wabisoma ukabibona uko twarabagaragaje na tubigaragarije komisiyo y'ubutabera na muri radio seza ubwo ngiye nari ngikomeza hano rero muri iki gika bavuga muri urwo rubanza rwacuye n'urukiko rukuru muri rusanze ngo kandi muri bari abantu bose baburanye baraburanye bose nta wigeze herekana ikimenyetso mu nyinshi zose banyuze kigaragaza ko iyo sambu yari yakomeye yego nta kimenyetso kigeze kigaragara noneho wenda mu gusoza iki gika ati ibi bishimangira ko iyi sambu ari yandiramiye na Mukandekezi Mariya yego niko uyu musesenguzi wa komisiyo y'ubutabera n'amahoro abivuga ati gusa
abayitirira ngo bakaba barabaye benshi. Ikindi kandi nanone nkuko bigaragara mu byemezo by'urukiko, urukiko rwavanyeho ibyemezo by'urukiko rwa kantu ya Kinigi twavuze haruguru, ndetse n'iyo urukiko rw'intara narwo twavuze haruguru, n'abiyitiriraga isambu yandiramiye muri urubanza. Twakomeje kuvuga uru rubanza nyine rufite nimero SA 0107 agakwego 2005 agakwego 06 agakwego HACA ngo ni hoteku agakwego MUS bivuze Musanze rwaciye ku ya 16 z'ukwa mbere 2009 cyangwa ni 2019 ubwo ni sinibuka byonga gusa urabisoma ubwo ni 2009 urukiko rero rukuru rwaruciye nta numwe muri bo muri abo bose baburanaga rwageneye isambu ya Ndiramene abo bose baburanaga nta numwe wagenewe iyo sambu urukiko rwaruburanishije ariko ntibayigenera runaka irakomeza ibahariya mu ntuza mu cyeragati ikomeza ibi ya leta se ni nabyo tugiye kureba iki rero ngo akaba ari ikimenyetso cyemewe n'amategeko gihamya ko isambu ari ya Ndiramiye Aloyizi na Mukandekezi Maria kuko nta masezerano y'ingurane yabayeho hagati ya komine Kinigi na Ndiramiye Aloyizi ndi bisambu yari ya komine bakayigabanya bari abantu kubera ko bari baguraniye Ndiramiye Aloyizi n'umugore we Mukandekezi Maria ubwo bugurane ntabwo bwakorewe inyandiko ukubyumva yego ahantu handitse ngo Ndiramiye n'umugore we Ndiramiye Aloyizi n'umugore Mukandekezi Maria baguraniye komine cyangwa se komine baguraniye ahangaha kugira komine ifate hariya nabo bajye hariya bariho bavuga ngo babaguraniye nta masezerano yabayo iyo baba amasezerano biba bifite ukuri none ko nta masezerano ariho ubwo iriya sambu ntikiri iya Ndiramiye na iracyari ya Ndiramiye Aloyizi ariko iyo nyandiko ibaho nibyo nakubwiye ko amasezerano akozwe hagati y'abantu barenze umwe abitegeko yego ko nta masezerano ariho yabaye ya komine gute no na nyuma bikaza ikaza kwegurirwa mwene nyina wa konseye na konseye wa Nyanya ni ukuvuga ko iriya sambu yeguriwe mwene nyina wa konseye mbere yuko nyuma yuko iba ya komine yari ya komine urumva ko hano baravuga ngo ni ibintu bakoze by'amayeri baravuga ngo uwo mukecuru Ndiramiye n'umukecuru we Mukandekezi bahawe ahantu ikibanza kandi ni mu nkambi yego kuko n'abandi bari bahari yego kuko n'abandi bari bahari none bati reka irasambu ya Ndiramiye tuyifate tuyitirire komine none Ndiramiye n'umugore we bagume hariya bo hariya mu nkambi kabone nubwo abandi bari gusubirayo ariko bari abagume hariya bigaragare ko babaguraniye yego ariko ntihakorwa amasezerano yo kugurana hanyuma hari ikintu nshaka ko tujyaho ndetse cy'umwihariko ubugira kabiri bwo kose inshuro ebyiri zose uriya mukecuru cyangwa se uyu muryango washatse kubwira Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ikibazo babapfuka umunwa ese suko ari cyo bikangaga ahubwo umuntu yakwibaza ni bande bababuzaga ngo kuvuga akarengane kanyu kuri Perezida wa Repubulika y'u Rwanda hariya kuri Busogo baravuze bati abafite ibibazo ni bazamucyara ku ishitingi ku ihema ryari ryubatswe baje kuyandikisha barabaza ibibazo umukecuru yumvise ameze gucyo yahise ahaguruka agenda ariyukira ku ishitingi ndebye ari yicaye kuko nari namaze kumenya amakuru ko turi kugenzwa ngiye kureba nsanga yahagurutse nanjye mfite nzamuka kuri ishitingi mpa Musanze nsanga amaze kuyandikisha twasanze hagatabazi ndetse n'umunyamategeko ariwe Mari Kidogo hano w'intara y'Amajyaruguru na meya Habyarimana bamubonye ngo Mukandekezi Maria ngo nawe waje ngo naje none se ngo wakwihangana ngo ikibazo cyawe ntituzagikemura ati nanjye naje kumva impanuro y'umubyeyi ndavuga ntiho gitwigendere twaragiye tukigera imbere aribwo perezida ari tukigera imbere bakagenda badutangira bakadutangira turicara turacunga kugira ngo tuzare ko twageraho twaturanya twaje kwaturanya tukabona abantu baduhagaze imbere bari kudutangira tubonye tuvugijwe uburenganzira kuri Busogo umuhango wo kumva impanuro kandi mwe mwamaze kwiyandikisha nta burenganzira twabonye kuko baravuze ngo harabaza abantu batanu gusa nyuma yaho noneho tubonye tuvukijwe uburenganzira nibwo umuhango warurangiye wo kumva impanuro z'umubyeyi nibwo twagiye mu gihe turi gutaha umukecuru abakubitanye n'umujepe w'umudamu amurebye ati umukecuru ufite agahinda bimeze bite
ahita amubwira ati nari nje kubaza perezida wa Repubulika none nge ntamubajije bantangiriye nabuza aho nyura kugira ngo mugereho ubwo nyuma noneho aramubwira ati none si ati rero nje kukumenera ibanga ati taha ugaragaze yuko ugiye mu rugo iyi ni umujepe wabitubwiye ati taha ugaragaze kugiye mu rugo umujepe yabibonye ko arimo kubakumira kugira ngo mutabaza perezida aho yabibonye aho umujepe twabonanye nkuko mbikubwira impanuro za perezida wa Repubulika zazirangiye umuhango urangiye turi gutaha yari yambaye imyenda y'akazi ubwo nyuma aratubwira ati bigenze bite turamubwira ikibazo twaje kugeza umubyeyi ikibazo cy'akababaro kacu none badutangiriye batumye tutamubaza arangira aratubwira ati ngiye kubabwira ati ejo ubwo ndumva hari tariki 9 z'ukwa gatanu hari kuri Busogo ati ejo azaja ku Nyundo mugende murebe ukuntu mwagaragaza ko mutashe ni mumara kugaragaza ko mutashe ni mugera mu rugo ejo muzazinduke muzaje kunyundo tutimanira urakoze imana igu mugisha kubutubwiye gucu amaze kutubwira gucu twaragiye turaza tugezana Musanze duhita tuva mu modoka n'abanyamusanze kuko ari modoka zaze ziri gucura abaturage duhita tuje muri gare tumaze kuja muri gare duhita tutega imodoka yo kuja ku Gisenyi turagenda ducumbika iyo ku Gisenyi tumaze gucumbika habaye mu gitondo twaragiye tuja mu kibuga tuja ku muhanda dufatanya nabo ku mukamira tuja mu modoka imodoka ziratujana muri stade ku Nyundo aho perezida yagombaga kuza twageze turicara umukecuru aragenda yicara mu babyeyi uziko ababyeyi bicaraga imbere bakuze baratera impundu umubyeyi amaze kugera aho ngaho nyako ari we nyako ba perezida wa Repubulika umukecuru yicara aho ngaho amaze kwicara aho ngaho yumva impanuro bigeze nyuma mu mwanya w'ibibazo nibwo yahagurutse akimara guhaguruka aragenda aje ku murongo wari wa kane meya Habyarimana aba yamubonye Habyarimana se yari yagiye niyo ene yari yagiye rwose mwese abayobozi aho umukuru w'igihugu agenda baba bahari arangije nibwo yahamagaye umujepe nkagucya ndetse n'uwo twazana n'umundi wacu mu kintu gikanyamahoro nawe yari ahari niho bahamagaye niho narababonye na kanyamahoro yari ahari niho bahamagaye umujepe meya Habyarimana aramurebura ahita mutungira umujepe nibwo yagiye inyuma aje ku murongo akimara kugera ku murongo nibwo yafashe umukecuru aramukweshebana aribwo perezida wa Repubulika avugaga ngo hari ahantu wabaye iki ngo ndongera kuvuga ariko kiriya kibazo gikemutsemeye urabyumva bakweshebana umukecuru n'abandi bahita baza baramufata bagenda bari kumutetebanya ubwo bagiye bari kumutetebanya baramutwara iyo hepfo y'umuhanda ubwo nje nari ndi aho inyuma ye nsigara aho ngaho umukecuru ubwo tuvutse uburenganzira bwo kubazanya kuba perezida guca ubivuze ngo rero impamvu babonye yuko namubaza ibyabo biragaragara ariko na n'uyu munsi ntabwo twakwicara tutagaragarije umubyeyi wacu akaba barukacu niyo mpamvu nk'ubu niyo mpamvu nabashatse nguri cyuko mukora ibiganiro niyo mpamvu numva ko mwaka gombye kumfasha akakaba baro mukagasohora umubyeyi wacu tukareba ko yakumva twagiye twandika ndetse n'impapuro tuzohereza muri presidence hariho nabambwiye batari ku muntu rega muramuzi ziri mwabagabo ntirabwo tumuzi barambwiye ngo afite n'umukobwa ukoraga muri presidence ayo ni amakuru bivuze ngo ibyo dukora byose ntabwo bigera kuri president kuba hano mfite ibarwa nanditse yo gusaba kurenganurwa ndi kwandikiranye kuba perezida wa Repubulika ejo bundi nayohereje kuri emeri bivuze ngo narubi atari kuvuga ngo atari bayibonye kwa nari yacu nto bayimwereka nta nubwo bamubwira umubabaro rwacu tukaba twifuza ko rero mu bubasha Imana yabahaye bwo kuvugira abanyarwanda ndumva nje nabagereranya nka radio Muhabura kuko ari byinshi radio Muhabura yavugaga byaberaga hano mu gihugu twagendaga twumva nari ndi hano mu gihugu mukaba mwatukorera ubuvugizi nkuko natwe tukarenganurwa kuko twararenganye rwose se turajamve ngira ngo wamwumvise neza n'agahinda kenshi ntago twasoza none wenda udakoze samari kuko wumvise iyi nkuru ye wenda hari imanza zagiye z'ibitegeko ariko nanone ntekereza ko byagiye biterwa n'abayobozi byabaye itegeko ryabaye itegeko urubanza rwabaye itegeko ariko nanone kugira ngo rube itegeko habayemo kudindizwa abayemo kudini urabona nk'iyi komisiyo uyu munsi bandikiye ibaruwa bari kwandikira komisiyo y'ubutabera komisiyo y'uburenganzira bwa muntu iyi komisiyo y'uburenganzira bwa muntu igira icyo ibikoraho byari gukomeza ya minsi ntibarwe yego uri kubyumva noneho akagira ikiba cyarakozwe uko iyi komisiyo y'uburenganzira bwa muntu ntacyo yabikozeho kandi hano hari ikindi kikakigira kiti kandi nari nanabivuzeho ngo ikindi gihamya ko ubu butaka bwakomeje kuvugwa ari ubwandira Miyaroizi na Mukandekezi Maria n'ubuhamya bw'abaturage ubuhamya bw'abaturage bose bemera ko nta bugure bwabayeho nta n'ingurane yabayeho ntabwo ndirame yaguranye na komine Kinigi ntabwo ari byo ahubwo
we basa nabamujuze bati wakomeza uturaho ngaho bwa butaka akihava asanga babuhaye abandi ngo batishoboye kandi waje kumva ko mu bantu batishoboye harimo na konseye wa Nyange ahabwa na mugenzi we konseye wa Kinigi wakabwende mu buryo bwo kuyobya uburari nyine kugira ngo namara kubufata nawe azongera muheho yego uri kubyumva ari nawe mpamvu bagiye mu manza kuburana kuko bageze nyuma baraburana nabo gura aramasezerano bagiranye ati ngenza abukunze zabukurundurira ariko nitumara kuva mu nshingano uzampeye igipande nanjye yego babikora gutyo birangiye koko uko bari babivuganye aramwima amwimye bajya kuburana uwatsinze si muze wenda araza kubyivugira noneho ngo kubera ubamya bwa butangwa n'abaturage baturage baturanye mu Kinigi n'abari basangiye imbibi na niramye barahari barahari bose ndetse ngo nabimuwe igihe cy'umutekano muke bose kimwe na niramye urumva ko bari babimuye bose yego ariko byageze hagati umutekano ugarutse babasubizayo ndiramiye aroyizi na mukandekezi bo ntibabasubizayo yego kuko bari baramaze kubatanga muri bwa buryo busa n'ubufifitse yego noneho hano bagasoza bagira bati abo basubiye mu masambu yabo bari badikarije ndiramiye harimo witwa Nsengiyumva Michel ntahari barahara bo ngabo barahari bose na ba munyambonera Fidele munyambonera Fidele Kanyamahane Yoramu nabahawe bibanze niyo nizeye Rasheli na Nzamuye Nzirorera Jean Damascene na Ngirumpatse nabo bose barahari rwose n'abaturanye bacu kandi bo bafite ubwo butaka bwo barabusubiye kwabo nibibanza banarabifite nibibanza banarabifite barabifite bari bahawe bo ntabwo babyise ingurane no bigeze byari bitwa ingurane nande no ingurane yabaye yandiramiye Aloyizi na Mukandekezi Maria gusa ehe kubwa gatuza cyangwa nibo nsina ngufi yagomba gucibwa huko mwini kubwa gatuza n'ese ko bari isamba rifashwe na konsiye nawe urabyumva ngo hari kandi na bwana mitatu niko ari konsiye ni Nyanga Mieri umuntu wigeze kuba konsiye wa Segiteri azi neza ikibazo cyandiramiye yagisobanuriye Meya Habyarimana Jean Damascene igihe yaraje muri icyo kibazo umva ko Habyarimana bakimusobanuriye ari naho Habyarimana yari yavuze ngo mukecu ngo aba bantu bakuvire mu isamba bayigusubize ariko kubera kudakomeza kuba mu nshingano ashobora kuba ariwo byadindiriye ari nabo bamuhereye bamuganza kandi Meya Habyarimana yari yakinjiyemo neza yego ariko ava mu nshingano atarabisoza yewe na Gatabazi yaje kuva mu nsingano atarabisoza icyifuzo rero cyo nakivuze ko iyi komisiyo y'ubutabera n'amahoro yifuzaga ko komisiyo y'uburenganzira bwa muntu cyangwa ikiremwa muntu yamanuka ikazi gacukumbura akarengane yasanga karimo bakarenganurwa komisiyo y'ikiremwa muntu ntiyagira icyo ibikoraho urumva nayo iri mu bagize intege nkeya mu gufasha aba baturage ariko kubera ko urubanza rwabaye itegeko bakwitabaza urwego rw'umuvunyi rurahari urwego rw'umuvunyi rwo rufite ububasha bwo kwandikira urukiko rw'ikirenga rura rubanza rugaseswa hakaburanishwa urubanza rukongera rugatangira bushyashya noneho bakaburana batanga ibimenyetso ngira ngo ngewe niko nabyumva ngewe niko nabisesengura kabone nubwo rwabaye itegeko ndimo ndisegura ariko hari uburyo barenganura umuntu ngira ngo wenda we niba afite ikindi yarenzaho ariko ngewe niko mbibona biramutse bishobotse iyo urwego rw'umuvunyi rwasaba urukiko rw'ikirenga none urukiko rw'ikirenga rugategeka ko urubanza rwongera rukaburanishwa umuturage akabona ubutabera Setora Janvier reka dusoreze hano ntekereza ko mwese mudukurikiye hari abafite mu nshingano hari inzego zitandukanye murimo kubona iki kibazo ariko nawe yavuze ko banditse bye byose bandikiye umuvunyi sinzi icyo yababwiye ngo iki twaramwandikiye umuvunyi atubwira yuko atabashe kukija ku gisesengura mu mizi ngo kubw'uko twanditse twarakererewe umuvunyi niko yatubwiye none ubu muragamu ejo bundi noneho tukimara kubona igisubizo kivuye mu rukiko na n'ubundi twahamagaye uwarufite idosiye ko dufite inomero ye turamubwira tuti none ko ubona ikibazo cyacu ibyo byasubize gucyo none kuba dusubije ko n'ubundi bikikora nta kintu rwabikoraho turabigenza dute aratubwira ngo nimugende ngo mushakishe ngo nta kundi ibintu byanyu byagenda ubwo byararangiye ngo mushakishe kundi mwacu muje murakinjura kandi urabona umukecuru afite ari yarashatse ibintu byanadutunga uyu munsi yenda kwicwa n'inzara ari mu mudugudu wa Nyejo muri etaje bamuhaye inzu ariyo bari kuducurira ku ndara ibaze kugira ngo umuntu umuyoboza kubwira ngo mbese ngo nditwabahaye inzu muri hegitare eshatu urabona ari iki
sakarengane ahubwo njewe ndo natinya kubivuga nk'umunyarwanda ukuri ni ukuri mundanga gakiro z'umunyarwanda turazifite bari abayobozi banga kurambura kuboko kubwuko irasamba ifitwe nuramukire hatari se rugendo jiste w'umuhinzi w'ibere wacu mu kinigi akongera ikongera bakanga kurambura kuboko kubwuko irimo zirimwe abagabo Gérard Joseph w'abambasaderi 2004 niyo mpamvu banga kudisambu yacu na wisambu yacu rwose turarengana nditwigeze tuguranirwa kuko iyo tuba twaragurani kiba harakozwe inyandiko hagati yacu na commune mu gusoza ndagira ngo none utubwire ingaruka kwa mwaratswe ubwo butaka biri kubagira izihe ngaruka ingaruka ni nyinshi ingaruka ni nyinshi ubu ngubu kiba tubayeho neza kiba umuryango wandiramiye warize ariko kubwuko kibunafite nibyo kurya na nubu ari umwana dufite witwa Israel ka Yezu mu minsi yasize kubera amakimbirane y'ubujaha bafite n'umugore we yagiranye ikibazo n'umugore we ubwo ubu ngubu ari hano muri gereza ya Musanze ari muri Trandi Jura amazemo amezi atatu urukumva ni ingaruka dufite zikanamizwa dufite kandi ibyo byose biba nk'aba n'abayobozi babirebera ngo ari muri Trandi Jura Trandi Jura ubwo bisobanuye iki urubyumva icyo kintu nakarenga afunzwe by'agateganyo mu rukiko rwa mukati iminsi 30 y'agateganyo none amazemo ari kumva biri gufata mu mezi atatu urukumva rya bindi tujya tatu none baya mezi atatu ubwo nuko ngo ukwezi kumwe iminsi 90 udutegereje kuri 20 byane tujya tuvuga ko na mezi atatu atagenda karangira umwaka ukarangira kuri 21 niho bavuze ngo azaje ngo niho dutegereje ngo azabura abo duhanganye siko badusumbye agatuza kandi ubwo ninka yagurishije y'umukecuru amafaranga babonye yigurishije ngo nabaye 200,000 kubwuko yari yagiriye umukecuru mudugudu arazaraga mwaka kandi wafi na gitifonyo nirimo yararaho hasi na raporo nabyo nabwo nakababaruka yara yakamenye ko uwo mwana kubwuko atarafitanye ubwumvikane n'umugore we ibintu nta mahoro dufite muri iki gihugu rwose reka dusoze tukubwira ngo igihugu cy'u Rwanda ntabwo twavuga ko nta butabera buhari wenda ushobora kuba wararenganijwe n'umuntu umwe cyangwa se itsinda ry'abantu ariko ntekereza ko nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ntabwo ari we wabatumye kandi si leta ni wa mukobwa umwe ubumwe agatukisha bose nyine ni wa mukobwa umwe agatukisha bose reka dusoreze hano rero Setura Jambe tubashimira cyane kereka niba hari ikindi wabusha oya nta kindi nanjye nabashimira kuba mwari mwadutumiye hano kuri Irisa TV kandi nanjye nifuriza abakunzi bacu gukomeza kugira umugoroba mwiza hanyuma tuzongera ubutaha mu bindi biganiro hanyuma rero mwe mwese mwari mudukurikiye mu nzego zitandukanye hari abaturage bose aho bari hirya no hino ku isi hari abayobozi nyaboneka akarengane wowe ubona akarengane ukanga kuhakora kugira ngo kubera inyungu zawe bwite cyangwa se ikene wabo menya ko Irisa TV yakuziye so namwe reka tubashimire rero mwese mwabanye natwe nitwa Protein Barushimana iyi ni Irisa TV mwibuke mukore subscribe like share ndetse na comment kugira ngo natwe dukomeze tuvuge akarengane hirya no hino abanyarwanda bari kugenda bahura nako kugira ngo dutungire urutoki nyakuwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda n'abandi bayobozi bashyira mu gaciro ubundi kugira ngo uyu mukobwa atazakomeza gutukisha u Rwanda mukomeze rero mugubwe neza bye bye murakoze nitwa Wizera Alice nibereye ahantu muri Ariera Motel ahantu haranshimishije cyane buriya abo umutekano uhageze wese arisanzura kandi ibyiza nahabonye bitandukanye n'ubundi bukabari n'amahoteli ntabwo bariganya ni ahantu heza nishimiye nibiba ngombwa nzazana n'abavandimwe banjye tuhasohokere buriya muri makeya hari ikintu nahabonye gitandukanye n'utundi tubari duciriritse haba isuku haratuje hari ibiryo byiza buriya muri makeya n'abandi bumvise ibi bintu turi kuvuga baba maso bakazaza bakayigerera bakareba nageze muri gare bandangira ko hari New Ariera Motel ubwo rero barayindangira bambwira ibyumba nari nkeneye ko ari byo bafite ubwo barahangeze yego narahageze byo nari nkeneye amazi ashyushye mu bwogero n'igitanda cyari gifite metero 1.80 kuri metero 2 bafite n'inzitiramubu ibyo nari nkeneye nibyo ngibyo narabihasanze ubwo mpita mpaguma ubu mamaze ukwezi hari umucoma rwose ubimenyereye bafite ifi nziza bafite n'inyama bita brochette bita igiti rwose nasanze byose bimeze neza ku buryo nahamaze n'ukwezi ubwo urumva rero ko nari mfashwe neza uretse no kuza ku mucanga no ku mazi ngenturuka mu Bufaransa ubwo rero
abaza bose ubwo nzagera nanye nzabakorera ubuvugizi birumvikana kuko n'ubutaha ngiye nzanagaruka da kuko bafite n'ubwakizi bwiza bafite kuri reception yabo na nyirayo rwose mama Scovia ni umuntu ujijutse uzikwakira n'abakiriya neza.